Senateri Nyirasafari Esperance akaba yatakambiye Perezida wa Repubulika Paul Kagame kubwo kwitabira imikwa ry'umutware w'abakono mu Rwanda. Vice Perezida wa Sena y'u Rwanda Nyirasafari Esperance yitandukanyije n'imyumvire n'imigirire nk'iyerekeye imikwa ry'umutware w'abakono, anasaba imbabazi Perezida Paul Kagame w'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange kubwo kwitabira uwo muhango, ndetse n'abandi bayobozi bawitabiriye bakaba bakomeje gusaba imbabazi. Tariki ya 9 Nyakanga 2023 nibwo mu murenge wa Kinigi ho mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru habaye umuhango wo kwemeka umutware w'abakono witabiriwe n'abayobozi mu nzego zitandukanye, abikorera, abo mu nzego z'umutekano ndetse n'abandi. Ni igikorwa cyafashwe nk'ikigamije gucamo ibice by'Abanyarwanda nyamara baranyuze mu mateka nk'ayo yagejeje igihugu kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994. Byanatumye rero hategurwa inama nyunguranabitekerezo ya FPR Inkotanyi yahurije hamwe abanyamuryango bagera kuri 800 barimo abakada n'abayobozi ku rwego rw'igihugu rusororo ku ngoro y'umuryango wa FPR Inkotanyi, baganira ku bibazo bitandukanye bibangamiye umwe bw'abanyarwanda. Nyuma y'umunsi umwe rero ibaye, Senateri Nyirasafari Esperance yanditse ku rukuta rwe rwa Twitter asaba imbabazi ku makosa yakoze yitabira igikorwa cyo kwimika umutware w'abakono. Yagize ati: "Nyakubahwa Chairman n'umuryango wa FPR Inkotanyi, mukaba na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mbikuye ku mutima mfashe uyu mwanya ngo nsabe imbabazi ku makosa akomeye nakoze ubwo nitabiraga umuhango w'ikiswe imikwa y'umutware w'abakono." Yavuze ko nyuma y'ibiganiro ku bumwe bw'Abanyarwanda ku itariki 23 Nyakanga 2023 yasanze yarakoze amahano yo kwitabira ibirori byateguwe mu buryo bugaragaramo kwironda. Yakomeje agira ati: "Nk'umwe mu bahuye n'ingaruka zituruka ku macakubiri yaranze igihugu cyacu, n'uburemere bwazo, ntabwo nari nkwiriye kurangara kugeza ku rwego rwo kwitabira igikorwa nka kiriya. Ingaruka zo kwibona mu moko nizo zabyaye Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Senateri Nyirasafari Esperance yemeye ko yakoze amakosa akomeye kuba ntacyo yakoze ngo aburizemo igikorwa cyo kwimika umutware w'abakono kibangamiye ubumwe bw'Abanyarwanda. Ati: "Nitandukanyije n'imyumvire n'imigirire nk'iyerekeye iyimikwa ry'umutware w'abakono, ati kwivangura ndetse no kwironda mu Banyarwanda nibyo kurwanywa, ati twivuye inyuma, ati niyemeje kandi gucukubiri n'icyagarura Abanyarwanda mu mateka mabi nk'ayo twanyuzemo." Yatanze ubutumwa kandi ku Banyarwanda ko bakwiye kugendera kuri ibikorwa bigamije kubacamo ibice. Ati: "Ndasaba buri munyarwanda kumva ko ingaruka z'iyi myitwarire ziremereye no guhora tuzirikana akaga byadukururira iramutse idakumiriwe. Ndashimira kandi umuryango wa FPR Inkotanyi ukomeje kudukebura ukatugarura mu nzira nyayo yo kubumbatira ubumwe bw'Abanyarwanda, iyo nkingi itajegajega igihugu cyacu cyubakiyeho." Ati: "Nkomeje gusaba kandi imbabazi nyakubahwa Chairman umuryango wa FPR Inkotanyi akaba na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ndasaba kandi imbabazi abanyamuryango wa FPR Inkotanyi n'Abanyarwanda muri rusange, kandi mbijeje gukomeza gutanga umusanzu mu kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda." Bizu imbabazi Senateri Nyirasafari Esperance rero yandikiye umukuru w'igihugu asaba imbabazi rwose atakama, avuga ati: "Nyakubahwa, nyakubahwa, nyakubahwa." Ati: "Muci inkoni izamba, ati mutubabarire, ibyo gikorwa twakoze ntabwo ari cyo, ntabwo cyari gikwiriye." Ati: "Mu by'ukuri, ati kuba umuyobozi nkanjye ku rwego rwanjye, kuba nta kintu nakoze kugira ngo mburizemo ikiriya gikorwa, ati biteye isoni, biteye ipfunwe n'ikimwaro, ati ariko mu by'ukuri, ati nzakomeza gukora ibishoboka byose, ati ngira inama abantu abaribo bose ku buryo badashobora gukomeza kwishora mu bikorwa nka biriya." Ni ibaruwa rero y'imbabazi, wenda reka duse nk'aho tubisubiramo gatoya tuyireba neza uko yakabaye tutagiye dusoma n'ibindi bitandukanye. Yagize ati: "Nyakubahwa Chairman n'umuryango wa FPR Inkotanyi, mukaba na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, ati mbikuye ku mutima mfashe umwanya ngo nsabe imbabazi ku makosa akomeye nakoze ubwo nitabiraga umuhango w'ikiswe imikwa ry'umutware w'abakono. Ati wabaye ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 7 2023 murenge wa Kinigi akarere ka Musanze. Ati nkurikije inama mudahema kutugira ndetse kandi na nyuma y'ibiganiro nitabiriye ku bumwe bw'Abanyarwanda ku itariki 23 z'ukwezi kwa 7 2023 ku cyicaro gikuru cy'umuryango wa FPR Inkotanyi, ndifuza kugaragaza ibi bikurikira. Ati nk'umunyamuryango wa FPR Inkotanyi witabiriye biriya birori byo kwimika umutware w'abakono, ati nakoze amakosa
ati nakoze amahano yo kwitabira ibirori ati byateguwe mu buryo bugaragaramo kwironda ati nk'umwe mu bahuye n'ingaruka zituruka ku macakubiri yaranze igihugu cyacu nzi uburemere bwazo ntabwo nari nkwiriye kurangara kugeza ku rwego rwo kwitabira igikorwa nka kiriya ati ingaruka zo kwibona umoko nizo zabyaje jenoside yakora abatutsi mwaka w'1994 ati nakoze amakosa akomeye cyane kuba ntacyo nakoze ngo mburizemo kiriya gikorwa kibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda ati nitandukanyije n'imyumvire n'imigirire nk'iyerekeye imikwa ry'umutwaro w'abakono ati kwivangura no kwironda mu banyarwanda nibyo kurwanywa twivuye inyuma ati niyemeje kandi gucuka ibiri n'icyagarura amanyarwanda mu mateka mabi nk'ayo twanyuzemo ati ndasaba umunyarwanda kumva ko ingaruka z'imyitwarire ziremereye ndetse no guhora tuzirikana akaga byadukururira iramutse idakumiriwe ati ndashimira umuryango FPR Inkotanyi ukomeje kudukebura ukatugarura mu nzira nyayo yo kubumbatira umwe w'abanyarwanda iyo nkingi itajegajega igihugu cyacu cyubakiyeho ati nkomeje kandi gusaba imbabazi nyakubaca yamani w'umuryango wa FPR Inkotanyi akaba na perezida wa repubulika ndasaba imbabazi abanyamuryango wa FPR Inkotanyi n'abanyarwanda muri rusange ati kandi mbijeje gukomeza gutanga umusanzu mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda Rwanda ibyo rero ni uburyo yasabye imbabazi gusa abantu batandukanye abitwa Elve Oscar Nyangoga yagize ati hasigaye kwigura unitwa Mugenzi Felix ati ubumwe bwacu nibwo bugomba kuturanga iteka ati tuhala ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu dukwiye kubo gukomeraho cyane Providence tuyisabe ati kubona aho twavuye cyane nyuma jenoside yakora abatutsi mwaka w'1994 tukaba tugifite igihugu twishimiye kandi twese twiyumvamo twita u Rwanda n'imbaraga z'umuryango w'ubumwe bw'abanyarwanda n'ubuyobozi bwiza burangajwe imbere n'umuryango wa FPR Inkotanyi uzatatira ubwo bumwe wese ntituzamwemerera ati gusaba imbabazi ni byiza ariko ati byabaye nk'umugenzo ati kuko hari abazisaba kenshi cyane ati vagaho bagahora muri ayo ibyo byitwa abuse ati rero niba koko imbabazi asabye zivuye ku mutima ati nagaragaze ko yakoze makosa maze yegure ati genanga nuko batagira ubupfura bwo kwegura kandi barakoze amakosa undi ati muradusobanurire abakono ni ibiki ibyo bintu ati mwari mwishoyemo mwese ati nge nibwo nabyumvaho ati gukosa ni ukwiga cyane iyo uwakosheje yemera amakosa ati no gukeburwa ati perezida wacu ahorana imbabazi n'impanuro anaguhannye ati yabikora nk'umubyeyi ati gusaba imbabazi no gutware ndi ubumwe bwacu nizo mbaraga zacu kandi umuryango wacu waranzwe no kuba maso no gukumira icyatera amacakubiri icyo cyo cyose ati ni amasomo meza ati kuba yibuka ati bifuza u Rwanda ati rutabarizwamo amacakubiri ati dukomeze twubaka igihugu cyacu nta kujegajega nta no kujenjeka kandi muryango uba uri maso ati natwe tube maso undi ati mujye muhora mwibuka indahiro mwarahiye mwirinda gutatira indahiro ati kwicamo ibice tujye twibuka aho byatugejeje ati maze ibintu byo kwicamo ibice tubisezerere burundu ati urakoze gusaba imbabazi Imana ikugirire neza ati kandi nti uzasubira ukundi undi ati Imana ishimwe ko leta yabihagaritse ati naho ubundi ukuntu n'abanyarwanda duharara ubu tukaba tumaze kugira abatware benshi cyane ati ni Nyiramirambo twari gutora umutware w'abaryogo ati Nyiramirambo twari gutora umutware w'abaryogo babishyiramo no gutebyanye ni Jean Claude bazatsinda Boni ati ibidakwiriye ati nimubona nibibona nzabivuga ati ntabwo bikwiye ko vice mayor aba ari we ukubimburira ati mu guta ari wowe mukuru ati byavuzwe kenshi ko wari uhari kuva bikiba ati none usabye imbabazi uyu munsi ati nayo ndazigusabiye ariko bibaye byiza warekura izo nshingano ukajya kwitekerezaho erisiyati umwe bwacu nizo mbaraga zacu ati kandi gusaba imbabazi ni ubupfura cyane cyane iyo wumvise neza uburemere bw'ikosa Gakuru Kalim ati twese nk'abanyarwanda dukomere ku bumwe bwacu kuko nibwo zingiro ryazaza igihugu cyacu Rose ati birababaje biteye agahinda kubona umuntu asaba imbabazi nta kosa yakoze ati gusa sinabarenganya kuko ati mutabikoze mwabura kwikarita y'isi atuzi kugirwa
Ati gusaba imbabazi y'umuntu yaguye mu cyaha atabigambiriye ni byiza ati kandi akazihabwa ati ndatekereza ko utari uzi ko ari amahano kuko ntiwari kujyayo ati ntiwari no kwemera inshuti yawe gukora amahano ati byari ibintu bisanzwe ko buri muryango ugira umukuru w'umuryango ati ndi umunyarwanda ati ariko kandi umwe bwacu tubukomere.